wanyeretse ishusho y'ukuri kurukundo ndanyurwa nibagirwa ibyahise namenye kubahika mu myitwarire ibishashi by'ibyishimo binturamo impuhwe ugira n'izabaziranenge bizwi na buhoro ukiza amarira dore nguko uko byaje umutima wanjye uwiharira wenyine byanjemo biyumvamo mpita niyemeza kugukunda nona bimenye kuri njye nuko igitekerezo cyanjemo aye disino kwigitekereza cyanje ngusura bwa mbere natunguwe n'uburyo iwanyu buri wese yanyakiriye sarime nabibonye kare mfata umwanzuro wo kugukunda n'umutima n'ubwenge dore nguko uko byaje umutima wanjye uwiharira njemo biyumvamo mpita niyemeza kugukunda nona bimenye kuri njye nuko igitekerezo cyanjemo aye shenge disi nuko igitekerezo cyanjemo niyo ndyamye ntakubonye byanze bikunze ndakurota n'ukuri byanjemo wiyumvamo mpita niyemeza kugukunda nona bimenye kuri njye nuko igitekerezo cyanje aye shenge igitekerezo cyanje yeah no speed nuko igitekerezo cyanje nashimye rero ndakwakiriye kwa gasibiye umugiye kukwakira wowe ntuma nkuru ariko ntabwo nibagirwa no kwakira cyangwa se kuzimanira n'abo mwagendanye ibyo ngibyo hari ababishinzwe bari buze kubikora kandi neza ngaho umwana gufundura ako kadete basigaye bamena ibitemeri karuma iyo mitemeri ni iya kijyambere ntabwo izi ikorwa n'impindu reka nta mpindu nta mpamvu za kizungu hariho abamenyi ba kizungu nibyo biragaragara
tutere mbere niko isi meze ntabwo twagasinzira na byinshi byo basigara inyuma reka reka ngaho ngaho nawe inkongoro bafundura igasigara idapfundikiye waba mutegere uravugiyeho ntajya amatataha kandi abataracyarimo ntahore ntahore kandi aracyarimo mutemere wavuyeho ibyo ni iterambere kabisa turabona bigeze kure bigeze kure ese tuzabyirukanga inyuma tubishobore waba two bizaza bijyana n'ababishoboye twebwe izacu ko birasa naho biri mu marembera urakoze cyane ariko abatoya bizaza bigenda biza yego ku buzima bwa yego gasinzi reka tugume tugasome twicaye ubundi nta mfura imwe wabihagaze maze rero mfura yanjye numara kuruhuka kumva ko agatege kagarutse yego uri buze kwikira ijisho uriya muhungu wanjye aze kumbwira agira mutega amatwi mubyibuje rugenzi rwawe murakoze cyane urakoze naho murakoze murakoze mu isi subira mu mwanya wawe kandi muvugana ijambo ryiza rikunyuza umutima agukoreye nk'imvura hanyuma usanze mu gitaramo ubwo nawe duhejwe hano kuko uri inshuti y'uyu muryango ubwo ndabizi iyo data amaze kukwakira hari icyo wakora kuko udusanzwe mu gitaramo usabwa ubwire ijambo kandi byarabyagije urakabyara urakabyara ubyagije inshuti yanjye yego urakoze reka nse nuve muri iki cyicaro cyiza wankeneye kandi nashimye hanyuma rero intambwe kugana ariko bikasabe umwana twagendanye aze kumba hafi kugira ngo tubone ko tuganira maze kubera ko atarangira iruhande uraba wihanganye njye ntabwo binduhije kuba mpagaze byinshi niba uwawe ngo utize se ntacyo bitwaye ntacyo bitwaye turavuka umwana wo kwa gasinzi uri hafi yabafashije ngo ni mama yagiye inyuma ngo baraguserukaho bose ari ababyinshi ari abagasinzira ntibaze bose ntihahandire ibya byinshi nibyo byagasinzira aha ngabo bagusesekaye yego maze reka dutere intambwe gusa bimve mu cyicaro n'ubundi ni ukuwuhagazeho gatoya kugira ngo ntakurushe na kugaruka ariko ijambo ndari guhana ntabireka komereseho gusa ndavuga mpagaze mu ruhande rw'iwanje kurareba hano hari abasaza n'abanyacubahiro ntagiye kuvuga mpagaze hejuru ku mutwe kuko dufite uburere bwo kwabyisha murakabyara agira imana dore ko dutuye muri iki gihugu twasohokiyemo twese tuvukana kandi tuva indimu dusangira kabisi n'agahiye tugasaba n'inka n'abageni tugatabara niyo habaye ibibazo tugahana n'imbuto iyo habaye igihe cyo guhinga ndetse tukanagirana n'ibiraro igihe isura ryabaye nuko nshuti yanjye mu minsi ya kera byinshi aza gusaza yadusigira iragi kandi adusigira iragi ryiza atubwira ko nitwagira icyo dukeneye cyose cy'ibanze n'igikomeye kizahoraho tuzagane gasinzira tugasinzira agira abageni beza akagira inka nziza akagira n'imfizi zadukingirwa kugira ngo dushobore kororoka kandi afite n'amaboko hanyuma rero icyo muzakenera tumukazace hirya y'inzira muzagane gasinzira n'umwe uri ku isonga ry'abira baje benshi ngira none kuri uyu munsi rero dusanze ahangaha ari wowe uri ku isonga ry'uyu munsi dusanze uri mu birori
kandi turabyishimiye ndetse na byinshi agomba kubibamo ariko hagati aho ngaho nanone hari irindi jambo byinshi afite agiye kugezaho kugira ngo nubwo dukomezanya n'ibirori ariko n'iryo muje kurishyira ku murongo w'ibyigwa kandi ndetse muregire iryihutirwa n'iry'ibanze ijambo ni iri ngiri musaza yadusigiye yaravuze ati nimwasonzera umuntu muzagane gasinzira nimwasonzera imbuto iciye umuntu muzagane gasinzira bukeye mu minsi ishize byinshi yarabyaye byinshi ararera byinshi yigisha amashuri arakuze maze ageze igihe amaze gukuza umwana wacu aravuga ati ndakuze kandi ndashaka kubaka urugo maze muri uko kubaka urugo ntimurinde munavunika dore nagenze amahanga ngenda henshi cyane mu hantu henshi nagiye nzenguruka nazengurutse no kwa gasinzira maze ngeze kwa gasinzira nkabona umuntu ndamushima mubajije umwirondoro abwira ko ari ugasinzira hanyuma rero ndetse n'imico ye iramfashe mugaragariza icyo nifuza ndakimubwira nawe aravuga ati nta mpamvu kuri njye nawe twabikora ariko cyane dufite umuco tugenderaho reka tuzabiganiriza ababyeyi nuko rero shuti yanjye umwana araza arabituganiriza arabitubwira maze kubitubwira turabishima tumaze kubishima turavuga tutereka tugere kwa gasinzira tubaze ayo makuru nimba nayo ariho nuko tugeze kwa gasinzira batubwira ati makuru umwana yari atubwiye natwe twarayashimye kandi ni meza nuko turaza dufata irembo tumaze gufata irembo tuzana na gaju hanyuma murayugururira maze kuyugururira mwishyira mu kiraro kimwe n'izindi kubera ari uko dukeneye umuntu dufite inzara y'umuntu tubona nanone gufata irembo no gusiga yiga ikagumayo ntacyo bimaze cyane ntibimara yazara nuko noneho gasinzira nshuti yanjye turavuga tuti uyu munsi reka tuze dushyire ibiganiro byacu ku mugaragaro dore ko twari dusanzwe tubivugana twenyine ari nk'iyo mu mwiherero ariko reka dutumize inshuti n'abavandimwe tubuze tubabwire ikiganiro cyacu maze ikiganiro cyacu icyo kigamije uyu munsi akaba ari ugusaba umugeni twaje gusaba umugeni turamugeneye umugeni ni umukamisha tukaba dufite umukami kandi tudashobora kwibyarira umukamisha umukamisha tumubona kwa byinshi rero uyu munsi niko byinshi kuduhagurutse aratubwira ati nimugende muje kwa gasinzira muje gusaba ku mugaragaro wa mugeni hanyuma namubaha mukurikize iby'umuco uje usaba turahaguruka uyu munsi turaza tugera hano iwawe dusanga muri birori ariko kandi dusanga mwanatwiteguye turabona mwatugira ibyicaro byiza mwadusasiye indava nziza n'ingeregere z'umweru bya bindi twavugaga by'iterambere bya kizungu twabishimye dushima n'icyicaro cyiza kuba rero turi aha ngaha nshuti yanjye gasinzira nta kindi cyatuzanye twaje gusaba umugeni kandi umugeni dusaba ni Jeantine Mbabazi tukaba tumusabira umuhungu wacu Muzirindiro Espoir nari mvuze ngo wa mwana waje naze iruhande rwanjye yanzanire ya nzoga hanyuma nyikugezeho nubwo narangije kuvuga ijambo ariko nta mutsima ishibere numva n'ibintu tuziranyeho maze muje gutumira nk'inka muzatuburire mutuburane mudushimire ariko cyane cyane muje kuduheraho ijana ry'urukundo muduheraho Mbabazi Jeantine urakabyara urakabyara byinshi ijambo ryasanzweyo noneho bareka tuze dushimamize bya bindi kugira ngo bijye mu murongo nuko dushime dutambire duseke nongere mbivuga ngo murakabyara inshuro y'igitanda tuzi ko ndi byinshi nyine niko ngaho gera mu mwanya wawe gera tuganire urakoze cyane ese byinshi karame gasinzira
naguhaye rugari wihasigaye ntiwayimbaye kutambaye gice uti ngiyi ntwererano y'umunsi mukuru mbasanzemo yego uti mpa n'umugeni rwose ibyo bintu wowe kugira ngo ubitandukanye ubumenya aho uhera ese waje gusaba umugeni cyangwa waje mu butumire naje mu butumire bwawe nibyo ariko kandi mfite n'ijambo ryo gusaba umugeni none urategeka kwa gasinzi nabisabye ariko wasabye urabyemererwa urasaba usaba n'umugeni nyine ngaho binyemerere siwe mubyeyi uhagaritse igitaramo cyo kwa gasinzira ubwo baguhaye kirambi gishashemo indava bakakuzimanira none utaba n'agasinzira na byinshi byumva urabyifatira none se uragira ngo nabihagaritse ahame rero bikomeje oya reka uvugane umahame yego ureke ndangize ibirori byanjye wansanzemo ariko muco nasabye ariko se wakwitonze ko ufite pupapu ariko nawe urabizi umuntu yashoje biza bigenda gute ntibakongera ibiryo oyoye ntibaguhe uburyo uhaje ndareba nk'ahantu imbere yanjye haracyateretse utuze icyo mpezeye nawe urakizi ariko ni igitanga bituma utabomboye niba warananiwe kuvuga ngo uzitonda uce mu nzira nzima y'abakirisitu ukazana pupa ngo nimunyumve mumve umugeni nazanye gaju ibi ni ibi ariko si kubombora we waba ukingira inama zo kubombora mu rwego rwacu tugezemo reka nkwihorere kandi twarabaye nawe urabizi iruhande reka nkwihorere nikomereze igitaramo naho iyo nzara bagume bakoga guhe kawunga gagwe kawunga uyibye wihake uragira ngo hari aho yoce none naho yoce inzara ngeneye ntabwo ari iya kawunga kandi nari nabigusanze ndavuga ngo muze muri kwiga kwa gasinzira icyo ni bubasabe mu bishyire ku murongo w'ibyigwa kandi nasaba ko mukigira icya mbere ahubwo wabyishekare wowe wafomoye ntanze wo gufite inzoga ikabije nta jambo ugusubira agenda kuba ijambo narivuze inzoga kandi ndayitanze reka ndebe wavuze ngo n'icyifuzo utanze cyo gusaba niba icyifuzo cyawe bakigira priyoriteri niba bakizana nyuma y'igitaramo nanjye mfite abantu tubana imfura dukorana tuganira sinzi niba bari buze kwemera ngo icyo cyifuzo cyawe bakigire icya mbere cyangwa niba bari bukigire igikurikira igitaramo nabonaga hasigaye nk'icyumweru kimwe ngo kirangire wenda wategereza icyo cyumweru kimwe cyangwa bakwemerera kikaza mbere reka mbaze numve abagabo bicaranye icyo babivugaho ndatekubwira yego urakoze cyane murakoze ngira ngo ibyo wamaze kwemera wavuze ko byinshi ari inshuti yawe inshuti y'agasinzira kandi icyifuzo cyiwe ngira ngo ntitwagisubize inyuma tugisubije inyuma kandi twaba tugiye kutatera igihango mwamwanya ndumva ibyo ari byose twakomeza n'icyifuzo cya byinshi ibindi tukaza kubikomeza nyuma ibirori byacu ntabwo ari gutera amashyi nkubera amashyi kuri amasura yo kwa gasinzi rwose nanjye nari mbonyombaza naho umuntu wamwishe kare ntabwo twebwe tuba dukoreye ahubwo abafura kwa gasinzira ntacyo baremeye ngo icyifuzo cyawe tukigire icya mbere yego ngo nikimara kuva mu nzira wenda n'iyo nzara wari ufite uraza gutuza nawe dufashe ibitekerezo hari ayo mateka hari aya bindi byose turaza kugenda tubigeraho yego mukanya uti ubutumwa bwa byinshi ni ukuza kugutakira inzara byinshi yarashonje uti byinshi tuyasonza amata tuyasonza ibiryo inka zirabyaye ibigega birahunitse
utari ko byinshi akararama atakubera kuvuga umukamishi ukamya agakama inyana zikamumenyesha amata bigatuma byinshi arara amata uti rero niko kwicara turatarama turatekereza twibutsanya amateka twibutsanya imfura zihora zitabara byinshi iyagize ubukene bene ubwoko uti dusanga ku isonga hari gasinzi uti tumaze kubona ko hari gasinzi ruri ku isonga uhora usama vuba na vuba byinshi uti niho kubwira umuganda mwaramubonye yaraje aza gusaba irembo muganda asaba irembo irembo murarimuha irembo murarimwereka muramubwira muti wa muganda we mwana wa byinshi ngiyo irembo rya byinshi tumuhaye tumweretse ije atazaza agacya muri tariri muganda yaraje atageze mu rugo atubwira amakuru meza atubwira ko irembo barihawe muganda ugira kabiri ugarakeye nawe kubera ko yanze yari ari icyogeje bwa bukene bwa mukamisha muganda mwaramubonye yaje wenyine se yaje shoreye n'abantu n'inzoga yakwishyitse gaje mwarayibonye gaje arababwira ati ngiyi gaje byinshi apaye yo gufata ryari atazagira uzamutaha gaje muzayiragire ku nzira si inyibano gaje muzayicisha imanza zose zizaba ziyikeneye ni iyawe n'agasinzi na byinshi muganda aragaruka avuga amakuru meza nanone byinshi tuyatindiganije agira umuganda ugira gatatu wo kuza gutebutsa azana inzoga yo kwaka isezerano isezerano ryo kugira ngo barumuna ba Gaju bazaze isezerano mararimo isezerano murimuhaye arishima ategura umunsi umunsi n'uyu atahundeba rero njyewe ntuma nkuru ya byinshi n'aba bose bangaragiye nta kindi kitugenze ni ya gahunda mwahaye ni ya randevu ni wa munsi ni wo buryo uyu munsi rero tukaba twaje kukwereka nanone bwa bukene bwa mukamisha tuje gusaba umugeni tuje gusaba umuriro wako udatwika imbuto yera ariwe mukamisha ati rero ntabwo murika inyambari zo ndwara utaranyemerera umugeni ati ariko icyo nzi cyo ni ukuri umuntu ni ukuri munyemerere ibisigaye bindeba bikazandeba ko ati rero muvandimwe inshuti yawe ugasinzi inzara ni yayindi ubukene ni bwa wundi uti ndetse kugira ngo hataza kuba urujijo nzi ko wagasinzira haba abakobwa benshi haba abageni beza benshi atariko azahaba akazi uyu mugabo umukamisha dusaba umugeni dusaba yitwa Mbabazi Janti kandi tuzi ko hari tuzi ko nta wundi wamudutwaye uwo niwe twaje gusa atuwe tumusabira ngo n'ibyiringiro de hano espoir atuwe niwe mukamyi tuje gusabira Mbabazi Janti uti rero kurinda kwita umwana wawe Mbabazi ni zari zagusagutse kandi izo mbabazi ubwira zigenda zikagera no kubana twizeye ko umutwemere uravuga urarakuze urakagira Imana urakabyara byinshi turayibonana twese nk'uko wabivuze niko byagenze kuva ku muganda wa mbere wo gusaba irembo kugera ko kuza gusaba isezerano abo bose twarababonye kandi koko ntiwabeshye mbere yuko utazi kubeshya
uyu munsi nitwe twawuguhaye tuterengagiza ko dufite ibindi birori byinshi n'ibindi bitaramo ariko turavuga ngo byinshi ntiyatakira agasinzira ubukene cyangwa ngo mutakire ko ashonje ngo tumusubize inyuma rero reka mbaze ko mberuka mbabazi aho mberuka mberuka mbabazi yaragiye gukibikira yagiye kuba amasenya rero ndabaza abasaza be n'abakuru be niba yarageze aho rugenzi akakwica kubera ko wenda yari afite nyuma amasezerano na espoir niba yarakomeje urugenzi akaba yaragiye ubwo ngubwo bagasinzira abageni ni benshi ndaza kuguhitiramo ubundi cyangwa ushyire batanu imbere utore ubundi mugenzi ushaka ariko barasinze kwa kiraha reka mbaze basaza be muvuga ngo ino hano ni wowe nazaga ngo namukunda aho wendana ngo ino mbwire niyo mbabazi mbabazi ntiyagiye mu bubikira ari hano cyangwa yaragiye reka mbeze hano nyirakuru ni wowe aho ndi ureba ko bitangiye kugorana naragiye byinshi wanjye karame gasinzira abanyangwane uzahamagara umuntu ngo wanji yego none rero yego mbabazi ngo yarambaye yarambaye uzubona ko bambara amakanzu n'igitambaro cy'umweru mu mutwe yego yego ngo yarambaye yego none rero ba batanu bandi bahari sinabagushyira imbere ngo utore umugeni usimbura mbabazi bose ni ba mbabazi bitekereze uko bahitamo ni wowe mubyeyi hanyuma nishima muri abo nta kibazo ariko nikomeza gushima mbabazi urandekera papa nta kibazo amugarure ubu biroroshye yeee ubu ni gukora gutunga gusa ugahita ubibona aho none waje ukigira hino bakwereka abageni reka abageni abari baza kwa gasinzira bababwiye ko bafite isura igira hino ugahagurutse bose bagahagurutse nta kibazo ni hafi yawe ndabona umwe wiyumwege reka tuhagwe reka kumbe ngo uri mugenzi wa mbere ariko kwa byinshi ntabwo ari kumubona uri kumureba nahaguruke bamubone nahaguruka ndagira ngo uyarahagije uyarahagije rero reka nkubwire akandi subira hariya wicaye ku biro umugeni yarometse uzi n'ikindi muhamagariro mubaze ngo se rya tegeko twaherutse rihaye rije gusinywa yuko batagira n'amasera bazaza bashaka ryahekeye ati ryarasinywe ubu birakorwa mbabazi rero arahari mbabazi yagumye kuba mbabazi yego mu kanya ngaruriye indege rero mbabazi arahari mbabazi turamukwemereye mukoma amashyi cyane ko tugera mu muganga niyo twashakaga mvuze n'impundu nyinshi cyane ayo mashyi koko ni aya mbabazi aya ni makeya nanjye mu nzu utari bari kumuguza rero yego gasinzira mbabazi niba amaze kuboneka ibisigaye byinshi arakoreye byinshi azi icyo akora saa urakoze cyane maze ngo batambye baneza baza batamba bakurikirana
the canongere sabe kwamzi so gukomera mashimeshi meshi hari ikintu wari uvuze cyiza nagira ngo uracegereye cyane kwa Papa Francis wa 16 nimwegereze igasinzira indangururamajwi cyangwa yabaye nkuyikoraho ukundi kuntu dore yego nari mvuze nti nagira ngo urategereye cyane kwa Papa Francis wa 16 cyane rwose niyo mpamvu amakuru yihuse yihuse nkatwe baporo kuzamugeraho ni bibaye yaba ari ibintu birebire cyane ariko wowe no gukora ku rusinga bikaba birakunze ako kanya burya kandi nabwo ni byiza babembe bavuze ngo wowe ntumbere burya bari buso iyo utaza kuba hariya burya byari guhita bitugora kubona mbabazi byari byagora ariko kubera yo kuba tubereye imbere byoroshye reka sabe wa mwana tugendana amfashe hanyuma tuje kwa gasinzira ntitubarambirwa oya kandi zirihagana ni nziza pe ni nziza no gutera intambwe tubaganarira dufasha cyane kugira ngo dukomeze tuganire niki yo mu ijuru kwa gasinzira nta mahwa kubera ko n'igice dusaba tukibona niyo tuzamuye isengesho ryacu ariyo mu ijuru biraboneka agasinzira ni nk'aho ari mu ijuru rya hano mbarara kugira ngo ritagira icyo dufasha maze inshuti yanjye sinjye kuvuga amagambo menshi ariko iyi ni inzoga yo gushima dushimye imvugo nziza kugira ngo mbashimiye kera bamuha rwumvikana none nashimye ko mu mwemereye mugeni n'ubu rero igikurikirana tugiye gukora murakoze murakagira imana yego maze reka komeza ijambo ni hano iwanjye yego aho tuzatuza guhura akabuzana inshuti yanjye dore yuko uko tubisubiye mu magambo byo yasubiyemo ni haryoha twarashoje tumaze gusonza tubaza gusonzera kwa gasinzira kwa duha umugeni dufata irembo riremerwa dutanga gaju riremerwa dusaba uyu munsi tuze dukiranuke rero muri kwa gukiranuka muduha isezerano ry'uyu munsi natwe turabyemera twakereye turaje usanze mwatwiteguye mwagize neza maze bakuru bazavuga ngo umugeni azasabishwa inyambo kandi ngo zikubikwa habona kuri iyo mpamvu rero zishi aduhamagara yatubwiye ati murabizi neza ko bagasinzira mwajanye yo gaju none ndashaka kujana yo barumuna ba gaju n'abakuru ba gaju abakuru ba gaju n'abarumuna bayo ni inka 19 zisanga gaju zikaba inka 20 umunani w'inka 20 nizo zishi yaduhaye ngo dushire gasinzira none rero izo nyambo uko mbivuze zimurikwa habona mutwemerere uwo munani mudukirize kuri uwo munani kandi ni wowe mukuru uze kumenya n'uko udutegeka kugira ngo tuboneke uko twubakira abana bacu uwo munani rero muwudushimire muwutwemerere muduhereho jatiye mbabazi murakabusare akagira imana ako kara kanyuzemo kugira ngo bakire ijambo maze kuvuga yego byinshi reka tugumye tuganire rwose ndabyiteguye pe kandi ibiganiro byawe ni byiza mukanya tumaze kukwemerera mbabazi uratuye yego cyangwa se urashima nashimye rwose umaze gushima nanone utireka nkwe mukoshe yego bitu byinshi umunani yambaye wo kuzanira agasinzira umunani ukwiye umukamisha nka mbabazi ushinda umunani ugizwe n'inka 20 yego cyane ukiza nka 20
niwo munani byinshi yageneye espoir uti rero utwakirire udushimire kandi ni wowe mukuru ugaburuka kwiza ukuri mu butegeke niko bigenda cyane rwose nanjye ndavuze ndi umunani wa byinshi ndawushimye mukomera amashyi cyane nasinzira amashyi menshi cyane nubwo muri yageze amakumyabiri nubwo ari umunani mwiza kurusha urakoze cyane ayo mashyi ni ayawe ndawushimye kandi n'ubundi umwana ntacuka kuri nyina ntacuka kuri se ababyeyi baguma kumwonsa rwose uburyo uzarebe niyo mpamvu n'umwana w'umuhungu uriya abahungu bakunda ba nyina kuruta ba se niko baje babivuga wowe ntiwabibona ukunda nyoko nka se icyo gihe nari mutoya wabigenewe reka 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 niwe waririmbye ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu n'umuhungu wabiririmbye ntiyigeze avuga se ndumva afite sheriya wenda yo kuba rero yego sinzi ese naherutse byinshi atazabeshya niba umunani ari uwo yego tukaba twawushimye espoir mwaba mwagendanye niba mwagendanye wamubwira akaza basebe uko bakabura gusa turenda kuba basebuko ntiturababo ndabyumva ariko niyitwara neza tuzababo urakoze cyane urakoze cyane espoir arahari reka masaba ahubwo n'abamugaragaje bose babate hano imbere babayobore ukuntu bari buze kubonana na bariya babizihiye mwihute ndareba baje nanone bakirimo baza ndagarutse witonde gato urabona iby'abasaza nyine n'abibuka igihe nari nabivuze hari igihe bitazasanga ibyinjirana ariko turumvikana hanyuma rero aba ni abasore bose bo kwa byinshi kandi abasore bose bo kwa byinshi barasa ni abasore b'ibikwere n'ibihagararo byiza ariko kandi ntituzi ngo espoir byiringiro ninde kuko bose basa ariko dufite uza kuri kutubwira mu nyine hari ibintu byateye muri telefone byitwa password hari password rwose reka nsabe ababyeyi bave hasi maze muramutse abana kuko nta bantu baramutse ababyeyi gukora abana mu ntoki maze ndaza kubabwira uko turi bumenye espoir kuko abahungu bose ba byinshi barasa mbere kuri uri gutangira ni mu mwegera ababyeyi maze ababyeyi babakore mu ntoki yego mukomeze mukurikire nziza ababyeyi abasore bagaruke bo bari bahagaze hanyuma ndaza kubabwira igikurikiye ababyeyi rero bakisubirira mu myanya y'ubwicara nanone hari ikintu kimwe nakunze hano muratuje imana ibahe umugisha kandi mwihe amashyi kuko muratuje hanyuma rero ntabwo twamenye ngo espoir ninde kuko bose barasa ndagira ngo data unyemerere nanjye ntago muzi ariko turaza kumumenya dukoresheje ubufindo hanyuma rero hano hari abasore bose basa kandi bareshya baberewe ariko hari babiri bidisitenze ari abahungu bazavuga amaverbe gusa muri infinitive ngo twaze tudesandre ngo umuntu waze dukonduwire ngo tukaze twumva tugiye kudisiparetere none nanjye ko ndabona bidisitenze ari babiri reka mbasabe batere intambwe zibiri begere imbere bave mu bandi abantu bambaye umweru umweru mwinshi batere intambwe zibiri imwe zibiri yego
murakomera amashyi menshi cyane hanyuma nanone ntabwo turamenya ubuyobozi twaganiriye mbere cyane bwa bufindo barasa basore beza rwose bisa yihagaze niba esipara muri aba babiri ubwo umubyeyi cyangwa se pare aratera intambwe zibiri asubira inyuma esipara aratera intambwe zibiri maze azamura ukuboko kugira ngo ababyeyi bamumenye yego abikoze neza hanyuma esipara natuzamurira ukuboko yego tuzamuye inkoni ntagasinzira rero niba tumwishimiye ari ijambo umubyeyi yavuze ngo niyitwara neza niba yitwaye neza tumwongere amashyi reka musabe asubire nanone ku murongo hanyuma ndasaba porotokole abangereze muri biriya byicaro hanyuma ndakomeza ngira icyo mbabwira uri ku mujyi w'intanga nawe ukomeze rwose ubikorere mu bwego yego data niba unyemereye iki gitaramo rwose nakomeza akakiyobora kuko ni umuheshe w'ijambo mwaganire tubatega amatwi binaryohera amatwi ibiganiro byiza asigaye rero hari ibyifuzo byo kubona nanone hariya kwa byinshi ndabizi buriya wari ufite amatsiko ariko barayakumaze ariko nanone uriya muhungu wa byinshi buriya azi guseka azi kumwenyura ariko umuririmbyi yaravuze ngo bana b'iwacu mutakica nk'irungu buriya afite irungu kandi na se afite amatsiko rero unyemereye niba ntacyo bitwaye byinshi kuko ni umuheshe w'ijambo twakomeza kuko umuhungu wawe twamubonye data yamubonye kandi yamwishimiye yavuze ngo niyitwara neza duhuze amaboko maze tumuha amashyi ariko kandi niba unyuzwe ubwo nakwisubira mu mwanya wanjye urakabyara ngira byinshi uyu muhungu aravuze ati ibyo data yarasabye mu kanya urabimuhaye ati sinzi nawe niba hari ikindi cyifuzo ufite niba twaguma gutya sinzi ngaho urakoze cyane gasinzira urasa naho uri mu mutima wanjye uri kunyumva matwi n'ayawe narayivuze urakoze cyane kandi urasa naho uri mu mutima wanjye warumbwita se uwo mwana wawe mwagendanye ataha tumuramutse tumurebe icyo cyifuzo nacubahirije kandi wamubonye wanamushimye ko umaze kumuha n'icyicaro maze rero ibyarebe kurimo nanjye nibyo bindimo ndagira ngo kiriya cyicaro kiri iruhande rwa esipuwari ugikwiriye ari kwa gasinzira ariwe jantiye utugiriye neza turabigusabye nk'umubyeyi ko yaza nawe akaja muri kiriya cyicaro ndetse n'ababyeyi hano bakamubona murakoze cyane mc ntiwumvise ibyo byinshi ashaka ngaho urwo rubanza n'urwa buriya kare navuze ko ababyeyi bazi kumvana kandi bazi kuganira twebwe batoya twigira ku maguru y'abasaza kare nabonye wegereza byinshi uramubwira ngo natange ibyifuzo hakiri kare kandi koko ibyifuzo ni kare ibyanyuma ni rekomandasiyo ariko ibyifuzo byamaze kuvaho uravuze ati byinshi ari cyo yifuje ndabizi umuhungu we navuze ngo afite irungu azi guseka ariko buriya kandi azi kwishima ariko murabona yuko agifite umunkanyari ariko buriya uwo bamusabiye namara kuhagera buriya araza guseka amwenyure yishimye hanyuma rero hari bashiki bazi bagendana nanone na jantiye hariho ba nyirasenge n'ingendo y'abeza umwiza nyambo rwosigira abagaragu n'abamugaragiye tubaye ngo dusabe ba nyirasenge n'umwana warezwe batere intambwe maze baze kugira ngo uyu muhungu wa byinshi ataza kwicwa n'irungu hanyuma byinshi nawe ataza kwicwa n'amatsiko kugira ngo nanone baze hari ibyo bafite mu maboko baje bafite amakamba nimutambuke neza rwose batiga n'abaraje hagati hariho barumuna be inyuma nanone hariho bakuru be ariko nanone hariho n'umusaza we reka nze kubasaba Yeah.
Ariko
Yego, we must wear it one much. Yego, but any not confessions. Had you married? Jatia Naja, Yamiatin Simusan and Zama, Amarokomasa, Atibura Vitimpano, Nibayas and Ego Sipana Jatia, Yagene Espoir. Had it been was a tree, but here I'm going to be Africa Museum. I couldn't see Africa. Nilitembea dunia mzima niko shantie yangie ngaririmba niko kusinzi kuririmba ndakavuka mu magambo ngo nilitembea dunia mzima ngo sikumpata mume kama wewe ariko yibiri bana nibike hanyuma rati nikako se mushuka tishimba naje kwa kile hano mu zicari wacu ati hiko se twaragenda nyiti wasiga tujina amati wavamo ati fumba ti kano gose kandi Nukuri ari bintu bizabyikora espoir ya gazana tishimye none yabonye janti ibintu byashyize hano hanyuma rero ndagiraga ngo mufatire kuko mukunde janti mufatire kuko yego buriya kandi uza mu foto nshaka mu foto ribite simba ndi mu hukwe se igipande da kibazo hanyuma rero umuse inama na kwambara kabegwa buriya mpaga sinzira bose tuze pigiriza niba rero bose yego twibwiriza Yego fatkaje na jati ati mama twemerere gusubambura maboko mazero tugure akagaseke gafrise mama banga ati tuzakubera umwana tuzakugandukira tuzakumvira ati tuzakubera umwana nawe uzatubera umubyeyi imana ibahumugisha gose hanyuma rero ndaza gusaba ababyeyi bisubiriye mu myanya yabo bize gusaba ababyeyi ba espoir nawe yagendanye n'ababyeyi baje kumusabira hari papa na mama yego Ariko kuvuga abantu bakora ikintu bibwirije batse. Reka sabe mama bayikompere maze iyo foto. Foto. Maze uze kwizamura uyereke kwa byinshi. Uze kwizamura uyereke kwa byinshi. Hidukira. Yego. Murabona batera bimeze. Hanyuma hari igiseke cya mama. Jatiye. Yarakimenye bose agiha mama. Aravuga ati mama wabyaye espoir ukamwibaruka ati gose kimupere ma kimupere yego ufatikanye ati rambura babo kamaze ngo iki giseke kirimo amabanga menshi ati za kubera umukaza na mwiza ati kandi nzagukunda kandi kuko ndagukunda umuhungu ati za kubera umwana mu rugo ati ndabizi ko nawe uzambera umubyeyi kuko rwose n'ubundi bimeze reka sabe uyu mubyeyi wabyaye agaheka agakikira kwabyinshi ukunda ko tupomwa amashiba hanyuma rero ndabasaba bisubiriye mu myanya yabo nihagirize indi mpano ndi busome hano ndaza kongera kubagora muve hasi maze muze kuzakira imana ibahumugisha hanyuma rero
haripano hano banyandikiye bari gutange murabona ko bashangaze n'abarumuna bashantiye bamugaragiye bafite impano yabwiye ngo nyandaho aze ahabwe impano yiwe protokola nyegere tuvugane izindi mpano zanti agiye guha ababyeyi ati naze kandi akurikirane na nyakazungu na iri hose na nyandora ndabikora nihuse ko ndasoma kugira ngo babe bitegura vuba vuba hanyuma rero mumubere izo mpano muze guhagarara murebe kuri kamera yego nanone nyakazungu natambuke rwose muramba abarandi bashyize amasano ndasoma amazi rukwasa ariko uza kumva ngo usome mu famiye cyangwa ishangazi cyangwa inayoba wanditse gati yashyize amasano noje kuzica hanyuma iri hose naze natambuke rwose ahabwe impano ati uyu munsi rwose mwawugizemo uruhare ati kandi ndabashimira ahindukira urebe hano use kurema hano yego buriya ba kameramani ba kera bageze bafuka iyo ni karakteri bamara baje gufotora bakavuga ngo atansho ariko abubu ni bupu hanyuma rero iri hose naze ahabwe impano ye iri hose nyadora na muvuga na kinoro nabo bakurikirane bahabwa impano zabo uyu munsi ni uw'abana w'impano kugira ngo bazihe ababyeyi babashimire ku byo bakoze kuko bahagararanye nabo muza mufesinga zaricanze indimi muza mureba kuri kamera mwerekere kuri bariya bahaba bafotora hanyuma rero ni na Marene Disi wakoze neza ati nabo turagushimira nanone nari mvuze ngo muvuga na kinoro rwose nahabwa impano yego impano ye ndagira ngo bazifite mwarasomye muza gusoma mu mpano zitange kuko zipange zisoma umugabo umwe yagiraga ubwoba noneho ngo aje kurwana n'undi ahamagara undi ngo abe basomye mwe n'umukurikira ingumi none ngo niba mwarasomye musome izo mpano kugira ngo muzishyise vuba kuko yari yatinye undi akaba ashaka ngo bamwagarike wowe wasomye mwe n'umukurikira ingumi ariko simba nigisha kurwana nk'uko bitanga hanyuma rero hari muzese serushahi hari pasita ndetse njyayo nitezeho sori nabo bakurikirane muzehe serushahi niba adahari ndahagarariwe ariko ndabona hano nazi rwose arahari natambuke rwose ngwino yego nanone akurikirane na pasita nitezeho yego aya mafoto ni urwibutso ni igice kimwe cy'ubukwe kandi kinini kuko birasigara bikaba urwibutso n'amateka meza hari nyarwaka na mpuhwe nabo nibatambuke bahabwe impano zabo nyarwaka na mpuhwe nibaze hanyuma barimo gutambuka reka mbashimire nakunze umuco wa hano twebwe iwacu baza basakuza mu bukwe kandi n'ibibi biza bimara amavuta hanyuma rero muzohore gutyo n'uyu muco naje ndawandura nzawujyana iriya mubigisha yego hanyuma mpuhwe hari madamu pasita Pastor Horimbere, Madame Pastor Horimbere, yego, Madame Pastor Horimbere, niba hari izindi zasigaye njyewe ndahetuye hari ahantu nigeze gukora kuri radiyo nkavuga ngo ngiye kumara kandi ngiye kwanja kandi nimara ndamara bakamara babo kuko nkayo mvuga none rero nigaho duhetuye muzisome ntazo mfite hano kandi uyu mwanya si uwo kwerekwa mukakuzi bienveni tiyari yanditse kuri iri karitasi naza ahabwa impano nta muntu rwose ntiwarenganya impano ye asubire atayihawe niba hari ubundi mu nyungu leta faza hanyuma rero barakoze gutanga impano fatira esipare mu kuboko kwerekeye aho umwungereza utera intambwe mukurikire muhindukize za kamera ababyeyi ndongera kubagura mwigore mu hasi cyangwa abana badusuhuje tutazi ngo esipare ninde ariko jantiye nyiri bwitaje kumutwereka kugira ngo mutwereke muve hasi maze mukore abana mu ntoki ati wiyo esipare umuhungu wo kwa byinshi nababwiraga hari igihe yabiyeretse ahagaze kure atariko ndabasaba ati esipare abandi basohoye ubukwe abandi ni basogokuru abandi ni banyokuru ukwe abandi ni bashanga atubamenye kuko uvutse muri uyu muryango bagasinzira ati rwose turakwishimiye ati n'imitima yacu irakeye ati twaba twabonaga ku zuma ko n'ubundi turabibone reka tubabwire ushimire imyanya yanyu
hanyuma mufatire umugeze hariya ati hari yaricaye yari afite irungu ntiyasekaga ntiyamwenyura ariko di nawe igitanga tukumbani rwose tuboshyiraiminsi igihe nsigaje kwiyisi n'abandi bose sinzumubare w'inyenyeri umugeze hariya biriya byiciro byiza twateguriye ariko hari ikintu kimwe nzi n'abandi mukurikire hanyuma ijana ku ijana nuko ngukunda yehehe wowe nzira igera ku munezero wanjye umutima wanjye wawuhinduye iriba ry'akanyamuneza indoro yawe inkoraho ntashyikira umva ndagukunda ndagukunda rimwe na rimwe mbura amagambo mbivugamo mbumva naguhobera gusa ngatuza irukundo rwanjye irubavu rwanjye ibyo ntukabishidikanyeho ndagukunda iyo nkozeho numva umuri irusubijwe nkundi yose kugase kundeba biryohera umutima wanjye nanone ku mpamvu z'umwanya reka nongere nsubize ababyeyi ikiganiro utunganire abana bahageze bari bafite amatsiko bose ndakeka twishyize kandi wabuze inseko yawe inkoraho ntashyikira ndagukunda ndagukunda rimwe na rimwe mbura amagambo mbivugamo mbumva naguhobera gusa ngatuza urukundo rwanjye irubavu rwanjye ibyo ntukabishidikanyeho habe n'isegonda kuko ndagukunda imbabazi sinaguhinduriye mbabazi wasabye niwe nagukwa muragahora mwishima rero wavuze uti mbabazi agira amazina menshi ni mutuma inka muteze inka mukoga jana wakohereye nagukushije na ngiye rero kurongoranya urakoze cyane gasinzira si igisambo ntiyiharira nubwo umwana adacyuka ku mubyeyi nzagoma nkamurera ariko nzamurera afite icye cyoro yego kugira ngo nawe arebe uwe mucyo rero umunani wawe wankwereye w'inka 20 reka nkwereho ku ndundi umunyembabazi nayo mpamvu nise umwana wanjye mbabazi inka 20 ntwaye 10 mpaye espoire na mbabazi 10 amashyi menshi cyane amashyi menshi ndetse n'ibihugu byinshi basize ahasigaye ndumva urwuri ruri hamwe nimumara kubohoka muzaze duhanagure dusobanure urakoze
urakabza rigasinzira sinye gusoma magambo menshi kuko nubwo mazabye wasubiyemo ariko reka gusa tugukomera amashi menshi ndetse tuguye impundu dushima izo mbangura biduhaye turabizi ko duhari kiraro n'ikime akanya nikaboneka tuzaza rwose kandi tunatize ntacyo byaba bitwaye zikomeze urorokere no muri icyo kiraro urakoze cyane urakoze urakabza barakoze cyane ababyeyi kugabirana nanone no gusabana abageni ngira ngo twahuze ibiganza maze tukabaha amashyi menshi cyane ku biganiro byiza bagize hanyuma data unyemereye nari mbashije ari ikambere barambwiye ngo bya birumbwe twateze abashyitsi kandi tutadusangira twagubwa neza ati nabyo biri tayari ariko kandi mu muco wacu ntabwo tubanza abana imbere ababyeyi barababiyumburira ndaza gusaba wewe ubwawe mufatire byinshi mugeze ari ikambere hanyuma abana barabona gukurikira kuko ntabana babanziriza ababyeyi ikambere mwikorere gutyo maze uri kumujya w'inanga nawe uzisimburane rwose ntihagire iyo dukumbura dukorere mu kebo ndaza gusaba yego ati byinshi naguteze ibirunge by'abakwe kugira ngo abana babone uburyo bwikoze gusa ku buryo bwasembure ko abana batabanziriza ababyeyi ikambere kumuhereza yari mufatire rwose bari n'abarengana n'ubumenyi kubikora porodeje mwagendanye namwe rwose ndaza kubiyemereza namwe mukomeze rwose mubagaragire abasore mutere intambwe maze mugane haruguru hariya yego mugane haruguru hariya stood still, but the colors fade away, and the years will make us gray. But baby, in my eyes, you'll still be beautiful. And all I want is to hold you forever. All I need. Saved my heart from being
But from the moment I saw you, deep inside my heart I knew. Baby, you're my destiny. You and I were meant to be. With all my heart and soul, I give my love to heaven home. And as far as I can see, always meant to be my destiny. Ooh. Ooh. I wanted someone like you, someone that I could hold on to and give my love until the end of time. But forever was just a word, just a word, something I'd only heard about. But now you're always there for me. When you say forever, I believe. Baby, you're my destiny. You and I were meant to be. With all my heart and soul, I give my love to have. And as far as I can see, you were always meant to be my destiny. Oh, maybe all we need is Jesus. You have me. Uza ekanhumu ishuru. Yego ralitore kabisa. Vatikandi watujae kira watuwe merera mukamisha mukamutu mukatukwe tukagukwe rukatukusha mukagawuruba kwiza tukashimu mutariko nanone mutipekera na ego mutipekera mutimesi wa myinshi igahimwa nungu. Woku mpeke uzabu urambije ibi bintu izingendo n'izimvugo zose zabaye. Yego rero byinshi karambe gasinzira kuko ni ukuri nta mfura yatunze byombi. Nta mfura yatunze umunani ngo itunge n'umukobwa. Umunsi mu kwemerera ukamukwa no guhekerwa urabikwiye cyane rwose. Mbwira igihe wifuza ndebe ko bizakora. Ndifuza kuri uyu wa gatandatu zitariki umunani ndagira ngo tariki umunani ukwezi kwa mbere 2022 saa munani. Bajya bavuga ngo ku itariki umunani ukazasaga n'uhaye werekana ko zitarange uzi ku itariki umunani hazabari kuwa gatandatu uti mu kwezi kwa mbere izo tariki uwo munsi ati ko ndareba nkabona kuva iwanyu no kugera iwacu hazaba ari igihe cy'igicamunsi. Uwo munsi nawe ukwemereye byinshuro akagira Imana. Murakoze n'ubumvira amashyi cyane n'amagukuusa. Murakoze ahasigaye MC gahunda n'izawe zikurikira. Niba hari ibindi nawe utangaza nk'umuhungu mukuru muri uru rugo wabitangaza. Namwe ayo makuru ni meza narigisha bato. Hanyuma rero bari bambwiye ngo nyuma y'idakika 30 kugira ngo twese tube twarangije izi gahunda zo gufungura turashe imbere y'Imana kuko mwabisezeranye maze kubivuga. Ariko kandi tubashimire rwose niba twamaze gufungura ababyeyi ni muhuza ibiganza maze kubatera amashyi menshi. Bene amashyi umuntu ashobora kwiyitiranya n'ibigori biha bituruka ku cyo wabushaka amashyi rwose z'inyembe yego amasambi rwose. Hanyuma rero yandi mashyi akwiriye imfura zaganiriye muzamubigenza bityo mugani wa papa. Hanyuma bari bambwiye iminota 30
rero ubwo mwadutukije igitaramo mukomeza mukiganirira iyo minota 30 yarangira ikanisa rigafata gahunda kuri jewe ni mukandi kanya turi buze kugaruka simvuze mu ikanisa kuko aya mavuta sindayagira mukomeze muganire kandi muryoherwe murakabyana
Thank you.
Yeah.
kandi abantu bose babonetse hano hantu kuko hari igihe abantu bapanga ibintu bakabitekereza ariko wenda ntibigerweho kuba rero twebwe twese twageze aha nkuko twabiteganije reka twongere twikomera amashyi reka dusome ijambo ry'imana mu gitabo cya zaburi ni zaburi ijana no kuri gatatu zaburi ni ijana no kuri gatatu bibiliya ijambo ry'imana yavuze ngo mukorere uwiteka munezerewe muze mu maso ye muririmba mumenye yuko uwiteka ari we mana niwe waturemye natwe turi abe turi ubwoko bwe turi intama ze zo mu cyanya cye mwinjire mu marembo ye mushima no mu bikari bye muhimbaza mumushime musingize izina ryiwe amen kubwo gucunguza uburyo umwete turagerageza gukora twihuta kuko dufite umwanya mutoya biri bukorwe reka tubanje kwiyegereza abagize itorero rya vijoni bahagarariye itorero y'uyu mwana wacu wakoze ubukwe espoir byiringiro turavuze abantu bose bagize vijoni guhera ku bashumba kugeza no ku bantu batoya turavuze ngo mwegere mu nzu y'imana n'imana yo mu ijuru duheze umugisha twiyegereje kandi abaturambarara baje kudufasha muri bino birori guhera ku benegihugu n'abandi bose baje aha ngaha batuye muri mbarara turavuze ngo mwegere mu nzu y'imana n'imana ibaheze umugisha twiyegereje abashumba bose bayoboye amatorero nabo baje muri bino birori turavuze ngo mwegere mu nzu y'imana n'imana yo mu ijuru ibaheze umugisha reka twiyegereze imiryango duhereye kuri byinshi nibo batumye tuba hano hantu ku bw'ibyo reka byinshi ahaguruke dukoma amashyi menshi cyane aho bari nibahaguruke n'inshuti zabo n'abandi bose babaherekeje abakwe babo abishwa nibahaguruke dukoma amashyi menshi cyane turavuze ngo mwegere mu nzu y'imana byinshi kuba imana yo mu ijuru yasohoje uyu mugambi uyu muhungu wacu kuko mwarabitekereje kenshi murabisengera mutanga umwanya mutanga n'inka n'ibindi ko imana yo mu ijuru rero isohoye uyu munsi bitabigenze gutya reka dukome amashyi menshi kandi mwicara ugubereye reka twiyegereze nanone agasinzira nawe nave hasi dukome amashyi menshi cyane kwa byinshi ndetse n'inshuti za byinshi bose bari hano dukome amashyi menshi cyane agasinzira ahaguruke turishimye muri aya materaniro kuba gahunda mwapanze na byinshi mwayisohoje muri ababyeyi beza muri abagabo beza ntibuza muhinduka ku cyo mwavuze turabiyegereje amateraniro bw'imana yo mu ijuru baheze umugisha reka nanone twiyegereze abageni bacu nibave hasi dukome amashyi cyane kuko uyu munsi ni uwabo nibahaguruke bave hasi dukome amashyi menshi cyane ndetse n'ababambariye muri kure bana bacu umuhungu n'umukobwa cyangwa se umukwe n'umugeni burya iki ni ikimenyetso cyiza kigaragaza ko mwavutse mu miryango myiza yabareze neza abenshi bagira ahandi baza banyura turahazi ariko kuba mwebwe mwarihanganye ukageza uyu munsi reka iteraniro ryose rirabakomera amashyi menshi cyane bicare mvuge neza reka twiyegereze indirimbo y'igisirimba kugira ngo tubone gukurikizaho izindi gahunda abaririmbyi nibatambuke bashyireho indirimbo tubone gukurikizaho izindi gahunda yes
ecuranga umukunga abaririmbyi bose barahangaha bagiye imbere tukaba tubaye hano muri iki gitondo cy'uyu munsi
mana yabikoze ihabwe icyubahiro turi hano kubwa impamvu tuzi twese mu bukwe bw'abana bacu kuko twararitswe n'imiryango yombi kugira ngo tube hano rero uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo abantu bose tugomba kwishimira Imana tukanezererwa uyu mwanya Imana yatwishimiye hanyuma turakoresha umwanya muto cyane kubera impamvu haleluya tuze gukoresha umwanya muto cyane kubera ko dufite n'ubundi bukwe nanone turi bujemo mu kanya gatoya hariya haruguru mu mujyi reka sabe mudufashe gusoma icyanditswe hano sinzi ko nende ufite bibiliya ijambo ry'imana reka sabe afandaze hamwe gasome bibiliya ufite bibiliya ijambo ry'imana baguhe mikoro n'ubwo bahongora byose umuhe mikoro adusomere bibiliya ijambo ry'imana hari bibiliya yera n'indi yitwa ijambo ry'imana dusome muno mu Efeso ibice bitanu mirongo makumyabiri na gatanu turatangiza tuganira ku mugeni cyangwa se ku mukwe reka dusomere muri icyo gitabo ibice bitanu mirongo wa makumyabiri na gatanu bibiri ijambo ry'imana wahabonye reka nguhiya umurongo wa makumyabiri na gatanu ni umurongo wonyine gusa gatanu umurongo wa makumyabiri na gatanu bagabo mukunda abagore banyu mwashakanye kuko Kristo yakunze famiye yiwe n'itorero haleluya noneho ube stand by iyo basigara bari mu class 1 iyo ni stand by mu kurana birango kongo turasoma ibice byinshi ndashaka ko tuganira ku mukwe ijambo mukwe cyangwa se umugabo ku mugore wiwe ibyo agomba kumukorera ibyo agomba kuzuza ibyo agomba kugenderamo ibyo ni byo bintu turi buganire mu mwanya muto Pawulo arimo kubwira Abaefeso yarababwiye ngo bagabo mwebwe icyo mugomba gukora ku bagore banyu mubakunde ngo kuko Kristo yakunze itorero kandi yarikunze gusa Kristo ntabwo yakunze itorero gusa yararikunze ashyira no mu bikorwa aritanga si ukwitanga gusa ntabwo Kristo yarituwe arapfa ntabwo yapfuye urupfu rwiza yapfuye urupfu rubi bibiri zivuga ngo ni urupfu rwo ku musaraba biriya byose byari ko bigaragazwa gukunda kwa Kristo akunda itorero haleluya bivuga ngo natwe abagabo natwe ba espoir tugomba gukunda abagore bacu kuko Kristo wumva icyo kintu Imana Pawulo yagereranyije n'itorero n'urukundo rwa Yesu ni ikintu gikomeye hari ibintu bitajya bigereranywa ariko iyo bigereranyije ni ukuvuga ngo biba bigomba kugereranywa hari indirimbo bagaza baririmba nagaza numva kera tukiriga hakurya akaba ngo ngurutabari nguruta rya ngombe uruta ibigirwa mana uri mana nyamana njyewe ntabwo ni kuntu kuko hari ibintu abantu baza bagereranya ntabwo twakagombye kuvuga ngo imana ngo irutabare oya aho kuvuga ngo imana irutabare ahubwo twavuga shefu wabo tukavuga ngo uruta satani ahubwo kuko nibo babanye mu ijuru na ibiti babaje babyita izina hanyuma kuraja kubigira hari ibintu bitaza bigererana izo ni ibintu bitogererana kuvuga ngo uba umanuye icyubahiro cy'imana cyane kugeza n'aho uyigereranya n'ikigirwamana bari na sheri aya ntabwo ari byo haleluya hano Pawulo arimo avuga itorero aravuga ngo umugabo ngo akunde umukwe akunde umugeni we akunde umugore we ngo kuko Kristo yakunze itorero ni ibintu bigomba kugereranywa
yaradukunze iteka ryose. Ikimenyimenyi n'ikimenyetso yari itanze apfa urupfu rubi rwo ku musaraba. Haleluya! Kwamba ngicyo icyo nicyo umukwe agomba kugaragaza mbere y'umugeni, agomba kugaragaza imbere y'umugore we. Abagabo bagomba gukunda abagore babo kwibirizwa ngo kuko bikunda, gukunda umugore we ngo abagira gute ngo abayikunda. Hano mu murongo wa 31 biravuga ngo nicyo gituma umuntu adasiga se na nyina ngo akabana n'umugore we akarama ngo bombi bakaba umubiri umwe. Icyo hari abantu bataza bakunda abagore babo ko sanga ni ibintu biraho ni biraho biri binene saho ngaho nshyatumuri mu kubona benshi babata bagashaka abana ni ikibazo cyo kuba bakunda. Kandi ubu nyine uwavuga ngo ikimenyimenyi n'ikimenyetso wavuze ati abantu Imana iremeye umuntu wese asubira akora ubukwe, inzi ko benshi batakoranye ubukwe nabo bari kumwe buhita bashaka abana kubera ko kiba bakunda se ndiyo nicyo eme ikintu cyasonoriza so igira ni ukuvuga ngo igira 60 y'amateraniro 40 ikabona kuba umwuka wera. Nimuzaza mujya gukora n'ubukwe n'ikindi kintu cyose muza mukorera ubukwe muhamagaze soundi ya yindi y'abaprofesiyoneli umuntu babandi bakodesha umudiji yambaye baji mutange miliyoni mwe kandi muze amana y'icyo biza bita soundi ukunsubiye inyuma ibiro metero 40. Haleluya! Ariyo muzamushyira mbere ya keke mbere y'inkoko sonorizasiyo ni icyo bita ibishura sheri bazazana ifuso baparike hano babisore babizesita tuba tuvuga ngo wavugira muri ekuteri izo ekuteri zivuga neza ni ubukwe buzaza kugenda neza cyane. Haleluya! Abagabo bagomba gukunda abagore babo ngo kuko bikunda, ntabwo bagomba kubakunda kuko bakunda abandi bantu. Uko wikunda wewe ariko uzaje umukunda kandi umugirire neza unamufasha uko ushoboye. Bibiliya bidusaba somera Petero 1:3 umurongo wa 7 tugume twivugire ku mukwe gusa ariko ari kuvuga umugabo ari kuvuga umugeni nako ubwo turavuga umukwe ariko twerekeza ku mugeni cyangwa se ku mugore we. Hano nashakaga kubabwira sasa baneza sifiri bakwe mikoro nziza my friend yo man zana mikoro ubu tuba turi mu kazi baneza sifiri ahubwo ni umuntu usomere agomba kuza namuteguye tugahita twicara nari yarabizaga zahita kuko njye si ngomba kubwira umusore asomese agomba kuzaza yese kumwariya kwanza kaza afite n'ibitabo byanjye akabikurira ku rusengero akaza zikoreye ashikana kaza avuga gusa agasoma akavuga agasoma akavuga agasoma yarangiza akicara agasoma akabifata tugasohoka nawe koma savu kuko ugomba kugenda ukanamubwira ngo tuba akajagari ni gute amata n'umutama amuteguye kare ngo aze afite porogaramu yo gusoma kandi aza atambara umugeni icyo bintu bizabagoye. Aha soma sasa kandi mubafate neza subira utangire ndashaka ko abagabo bari muno bumva nambaye sport uwimana hawe ikiraga cyo kutureninga mu mwanya mutoya tureninga kandi sufizi bamwe namwe bagabo buri wese abane n'umugabo buri apanga yavuze ngo nawe mugabo ubwo baba bafite sport ko twaje kubukwe bwiwe yavuze ngo namwe nukuvuga ngo ni muri mubwiri namwe bagabo bari muno na espoir ugiye kuba umugabo nyuma y'iminota 22 n'itanu. Aha mubafate neza mufate abagore banyu neza ngo kuko abagore badafite imbaraga nk'izanyu bibiliya yari ivuga ngo kuko bameze nk'izanyu siko bibiliya yari ivuga hano bibiliya ijambo ry'imana ngo kuko badafite imbaraga
Haleluya! Ntabwo wakomeye. Hari umuntu wagufata umugore akamukubitishije. Ese yaba hano ni mwika? Mwika niho naberamo n'abakubita umutijido batagutegura. Kuko ni umutafasha undi. Hari bamwe naberamo n'abasaza ngo twagiye mu manza. Hari umuntu umwakushize twabuye n'ibintu. Hari umugabo wigeze kurara muri ngo yaje mu rubanza umuhungu n'umukazana we. Umuhungu ngo aza kubita umugore. Nama mubwira ngo wewe. Naka gahungu kawe. Ubwo rubanza sinduba. Icyo nababwira gusa. Baramwa baraningiga turakusenga. Ndababwira ngo tugomba kubana n'uyu mukobwa. Abe wenyine. Niko nababwiye. Iyo bakadidara ari hano bababwire ko ariko nababwiye. Nababwira ngo ntimugomba kubana. Uyu we uzobe singo na basingo kugeza iteka ryose nuko nzashimaza turashimaza uzi kubita umugore ni mwika ni muri training wingi ni iki cyabaye niba munaniranwe biriya byemera agenda iwabo na uje iwabo tugashake nawe ntagashake namara gufushake utabishoboye uhita usura umugaru ni mufite mind yo kongera kuza n'undi mugore mpfuwa ngo nawe uzabunaniwe amabwiriza y'Imana usura umugaruri niko biri ijambo ry'Imana rivuga komeza papa umujye mubaha agaciro rero muza mubaha agaciro rero kuko muzaherwa hamwe nkuko mwembi mwembi muzoherwa hamwe iki nawe umunani w'ubugingo muzohabwa umunani waba uri umunani bakowe n'umukobwa bawita umunani bazofata umunani wo mu ijuru bawegeranye wowe kuko wakoze inshingano za weswa bazaguha umunani bazongera bagukwere imana izogufatire gifti y'umunani ihubwo ivuga ngo umugabo genda reka twihute reka twihute subira usomere mu migani ibice 31 umurongo wa 28 ibice 31 umurongo wa 28 ya Salomo ubwo ni imigani ya Salomo urashumva ntawuru nta yindi migani ikeneye wowe umugabo n'umurongo wa 28 haratubwiye ngo abana be barahaguruka aba someyo komeza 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 abana be barahaguruka bakamushima umugabo we aramurata ati komeze komeze abagore benshi babaye intwari nyamara wowe urahebuje reka kubwire reka subiriremo gusa bibiliya yavuze ngo abana b'uyu mugore cyangwa babo ngo baza bashima nyina cyane nawe wise ngo akavuga ngo nabonye abagore beza ngo ariko wewe urahebuje abana ibice bagomba gukora ni ugushima izo nyina yagize gute teki mama urakoze cyane wakoze guteka wakoze kutuzana utwenda ni ugushima nyina gusa ngo ariko wewe ugomba kumufata nk'umuntu uri special ngo ukora ngo wakora ngo mu bagore bose uwambe niko ugomba kubwira umugore wawe nga usubira usome neza aba bakristo bacumva w'abana be barahaguruka bakamushima abana be barahaguruka bagashima nyina umugabo nawe aramurata ati haleluya umugabo nawe aramurata ati abagore benshi babaye intwari abagore benshi twarababonye babi intwari nyamara wowe nyamara wowe urahebuje reka twongere dusome somera muri Malaki bice 2:14 dusoze Malaki mu bahanuzi bato Mika Yona kabiri umurongo wa 14 haratubwiye ngo umuntu wese ukora ibyo uhoraho azamuca mu bakomoka kuri Yakobo Malaki bice 2:14 bibiri umurongo igice umurongo wa 14 nyamara murabaza muti ibyo biterwa n'iki biterwa n'uko umugore wawe mwashakanye ukiri umusore aha komeza ukiri umusore mwasezeraniye imbere y'Uhoraho ko ari umugenzi wawe mwasezeranye imbere y'Uhoraho ko ari umugenzi wawe umugore wawe w'isezerano ari umugore wawe w'isezerano komeze aha nushakire kirangaho nukwango uwo mubwira gusezerana uyu mwanya
ubisezeranye imbere y'itorero ko ari umugeni wawe n'uwo musezeranye. Abanyamurenge baza bavuga ngo umugabo nagomba guhinduka mu ndyama ngo ntahinduke mu ijambo. Niba uvuze gukunze ese ni nde harya mbabazi ni ukumukunda kuko mugiye gusezerana imbere y'Imana. Epfo mbira yavuze ngo niyo mpamvu haruguru murongo ngira ngo washinaga harabona niyo mpamvu musenga amasengesho yanyu tiyumvikana ngo mwarira Imana yo marira Dawudi yavuze ngo azabika mu cupa tajemo kubera kuko musenga mwaratatiye isezerano waseze niyo mpamvu tumusenga asubira niyo mpamvu haruguru harandi makuru niyo mpamvu itanyu bitagenda neza nuko baciye ku isezerano mwasezeranye ntugace ku isezerano tuje kumugeni. Abefeso bice bitanu umurongo wa 22. Gatanu 22 Abefeso. Uwo ni umugeni twagiyeho rero. Aratubwiye ngo bagore mwubaha abagabo. Wewe hamwe n'aba bagore bandi bafite akajagari ko gusuzugura abagabo. Icyo mugomba gukora ni ukubaha. Ariko amahame tibikunda. Tibikunda uzawubaha umugabo wawe n'utamwubaha bazagukubita. Abapagani bazabakubita. None kubwira umuntu wakirikana hakirikana ibintu uko biza bigenda siko kwiza mutazoja kurwana principe ni ukumubaha sasini kandi biriya ngo umugabo ngo niwo mutwe wiki w'urugo rwe komeza twumva aho ngaho ngo nk'uko mwubaha nyagasani umwubahe ako yembe ako Paulo sinzi ibintu azashaka wubaha umugabo ngo kuko usa kubaha Imana ibyo kuko nk'uko twubaha nyagasani yeme kuko ugomba kubaha umugabo wawe niko bibirivuze nk'uko tuba twubaha Imana. Reka dukomeze nsomera Petero wa mbere bice bitatu 36 turacyari kuri wewe n'abamusenge n'abamamudogo n'abamamukuru bari hano gatatu nibo twashyizemo sasa gatatu Petero wa mbere 36 aratubwiye ngo niko na Sara yari ameze. Uko niko Sara nawe umugore wa Abrahamu yari ameze. Yubahaga Abrahamu mu buryo butangaje. Muhima ikabanza abagore bahima n'icuba Banesa sifi akamwira uti akamwita umutware. Hari abahungu hano hanze n'abakobwa ususanga abantu ukamusanga karamagara umugabo w'uwe mwizi Jesse nzagushimye kicyo kwa mu abantu bose bashatse vuba bashake mu mugi niko bazabahamagara kamuhamagara mwizina nubwo bahanze ahantu hose mu nzu Jesse nzagushimye kubera ko Abrahamu na Sara ntabwo Sara yaga zamwita Abrahamu yaga zamwita umutware we komeze ngo namwe mube muba mubaye abana be gukora neza mudateka ubwoba n'ikangisho icyo ari cyo cyose Imana ikumugisha. Usomera Tito ibice bibiri 4 tugiye gusoza ni ibice bibiri gusa 4 ndimo ndabaha ibice hanyuma dusoza. Haravuze ngo bamenyereze abagore bakiri bato gukunda abagabo babo. Mumenyereze abagore bakiri bato gukunda abandi abagabo babo. Ugomba ko turavuga abagore bakuru twatutse mu bagore bashaje mwebwe icyo mushinzwe ni ukumenyereza abagore bakiri bato yo gukunda bande abagabo babo. Ndangiriza muri Petero wa mbere bice bitatu 1 aratubwiye ngo namwe bagore buri wese yemeye kugengwa n'umugabo we kugira ngo nuko bamwe baba batemera ijambo rya nyagasani kubera kuko abagabo benshi badakizwa neza baryemezwe n'imyifatire yabo kubera imyitwarire yabo wewe ga madamu kuko abadamu bose usanga bakishijwe nta mudamu umuneguha bose barakishijwe uzetse kuba ataza kuzunguka neza ariko bose bakunda kujya gusenga nawe kuko abagabo bataza babanza gusenga badakizwa mwebwe rero muje imbere y'Imana muri gihe muze mumasabira ku Mana Imana iremereye amasengesho
ngawe duri mane cyubahiro haleluya ngisto ngisto mwagwe ngo ruko ijwe ndo janiswe ico kimana sha kandi nekambabwire shuti zanje muri hano mu ntumva bake cyangwa se benshi itorero ryambe aho yari nabivuze yandikira Timoteyo yarabwo ngo umuntu wese udashoboye kuyobora urugo rwe ntagomba kuba umwepiskopi mvugo itorero ryambe ni urugo niba n'imbingo zacu zijegajega tubikunda ko twogira itorero rihamye murashaka ko tugira amatorero ahamye ni musinde agira ingo zishika imana ibaho mugisha mwakira ijambo ry'imana hanyuma reka asaba abageni bacu n'abaherekeje bane ubwo ni babiri babiri baze bahagarare hano mubazane rwose gahoro gahoro hanyuma turasaba turaza gusaba bara baririmbyi bacu nka babiri cyangwa batatu begere hari baba bafite za mikro rimwe na rimwe bazaza dufasha kuririmba mubanguke muhagarare hano side side iyo hirya giye gusezeranya aba bavandimwe muri uyu mwanya ko umugabo n'umugore nagiraga ngo sabe nanone mu ruhande umukwe wacu uhagarariye abanyabyinshi yatambuka kuko turenda kumubaza atwemerere cyangwa se aguhakanire ko bakiranutse nabi wabo umukobwa w'umugeni noneho aduha uburenganzira bwo gushingira umusore wabo cyangwa se umuhungu wabo kasi ndasaba uhagarariye umukwe uhagarariye umukwe ni ukuvuga ngo yego cyangwa oya ubwo ntituba twibasezeranyije nimba mwarakiranutse nimba muduhaye uburenganzira bwo kubasezeranya barakiranutse nta kibazo dufitanye nabo masezeranya abageni reka nsabe nanone mu ruhande rw'abasinzira umwe nanone uhagarariye uyu munsi geni wacu atwemerere cyangwa se agirica tubwira nimba nta kibazo baduha uburenganzira bwo gusezeranya abana babo rwose nta kibazo imana iguhe umugisha cyane sawa ubwo rero icyo tugiye gukora nanone na espoir aradufasha gutwikurura umugeni kugira ngo amutwereke nawe abone ko ari we kuko bamwe babivuga hari uwahinduriwe mwene data yarahinduriwe kuri Rasheli na Leya ariko nawe watubwira ko ari we neza numara kumutwikurura baguhe mikoro uvuge ngo ni we sibyo hagarara imbere ye noneho utwirahiro reka tumaze nanone swari urahira abwire ntabwo ari byabwira arabwira amateraniro abera n'imana bari hano n'abanyamakuru bahita bashaka kubituma imboro biriho azoza yishyiraganya mu cyumba rakeke uko muri rayifu sawa ntazo bicikira nawe sawa ngaho njyewe eswari byiringiro ndahiye imbere y'imana data n'umwana n'umwuka wera n'imbere y'itorero ryayo ko mbabazi jantiye ambera umugore w'isezerano nzamukunda nzamukundwakaza nzamwubahisha nzamwitaho nzamutetesha imana izabifashemo Yeah.
Mana gukushita nico kimenyetso cyabo cy'urukundo rwabo berekana imbere y'abantu reka dusenge Imana turagushimiye Imana turashimira kugira neza kwawe uyu mwanya rero ni umwanya mwiza turimo turasezeranya abana bacu kuba abagabo n'abagore muri uyu mwanya turakwingenze Data turagusaba ngo uru rugo rube urugo rudasanzwe zibeda ari ikimenyetso gusa ariko urukundo nyarwo imitima yabo mu izina rya Yesu amen sawa ubwo rero kugira ngo abantu bose bayibone nimba hari ijambo wavuga cyangwa nimba nahohotera akarimo k'icyongereza nabyo bisabwa icyo ushaka ari gukora cyangwa niba uceceka ni uburenganzira bwawe iyi ni impeta y'ikimenyetso cy'urukundo kuko nagukunze nkakurutisha abandi urw'isezerano urw'agaciro kuri njyewe nzaruta abandi iteka ryose kandi nzagukunda nzanakubaha nzakubaza mu bandi bose amen murakoze cyane rero imbabazi iwe nawe avuze ko aya magambo mwene Data yavuze nawe Thank you.
Kale. Yitwaye neza none agaragarije itorero nta kinyuma y'itorero nk'aba bakobwa bandi ahubwo atweretse ibirori byiza Espoir ujanye umugeni mwiza mu Kristo umusinzi Imana rero izabahe umugisha kandi muzabyare hungu na kobwa Imana ibahe umugisha Imana rero irakomeye kuruta izindi zose nabonye n'itorero ryabahaye iyindi ya vision urumwe nuko warafatimwe ndafatiki buriya byabaye ntabwo ari kubatandukanye ariko no kugira ngo mujye musoma mwe ntagutizanya murakoze rero reka baze bafateho gushuka maze impano badufotora agafoto ku rwibutso ifoto Imana ibahe umugisha itorero rya Philadelphia Global reka bampe nanone hano murabizi ko ari muri sale bampe amasapu abiri agaseke karare ok nimukuzuza muzaba mukoze oye angangane bakuzuza
turazana kandi hanyuma twese dukore mifuka tuze dushirikire uyu muryango sivyo tuvuge ngo turagushimiye Imana kuko wubakiye turagushimiye turagushimiye hanyuma ukomeza akaririmbo kujya mu bikorwa muri rimba abandi bose no guhaguruka tukaza Imana ibahe ndashimira bungeri ndashimira kwa Kristo ndashimira abantu bose baje mu rubuga bwacu n'ukuri shimiye n'Imana ko ubukwe bwagenze neza espoir n'umwana wo mu rugo twifuzaga ko ubukwe bwagira bwaba smart kandi nanone abantu bakanezerwa ijambo rya mbere bari burimo abagabo biyubashe abanyacyubahiro bari burimo abakire bari burimo abakene bari burimo abashumba bari burimo abaririmbyi bari burimo amafaranga ibiryo bari burimo ibintu byose byari birimo kuvuga ngo nta mashaka niwe uri indege uzogenda utuvuga neza Imana yo mu ijuru guha umugisha urakoze cyane reka porotokoli bafashe nyabwiye ok sawa fashe icyo giseke genda ubitungane hanyuma reka asabe abageni bacu nanone bicare hasi isubizo hagati y'umwanya hari n'umwanya wo kwicara ariko ntega ngo barahitaba bo kwicara umukuru w'umuryango agatanga amatangazo turabashimiye cyane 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 ku ituze na MC yabivuze Imana yo mu ijuru ibaho umugisha ubukwe bwacu bwari bwiza kandi reka dukome amashyi itorero ugeze ahangaha nanone reka twiyegereze umushumba wa Philadelphia Bishop Bireka Asenge arangiza izi gahunda kugira ngo tubone kumva umukuru w'umuryango aduheze gahunda reka dusenge Imana Uwiteka Mana ihoraho nongeye kugushima muri ano masaha dushimiye ko wabanye natwe dutangira iyi gahunda ushimiye ko warinze umukwe n'umugeni aho banyuze hose inzira banyuzemo zose wabanye nabo ushimiye ko uyu munsi ari wowe uteguye kandi ukaba wagenze neza icyiciro cya mbere cyasojwe icya kabiri kirasojwe cy'itorero kandi ni umuhango ukomeye ushushanya itorero nawe Kristo ni nayo mpamvu iki kintu gikomeye icyaduhaga abantu bose baze bacubahiriza ngaho rero ubane natwe gahunda ishoshwe iyo tugiye kwinjiramo nayo ubane natwe kandi izi gahunda zose ziri gukorerwa ahantu turasaba mu kuboko kwawe ariko kutuyobora uturinde utugire neza kugeza dusoje ubu bukwe bw'abana bacu ndagushimiye kubyemeye kandi bikoze mu izina rya Yesu mbere tutarabageza amatangazo reka natwe dushime kubera ibirori by'umwana wacu Espoir turabona ibirori byagenze neza ndagira ngo babyishe muri shimwe cyane reka rebe ibiganza byanyu katurebe no kwa gasinzira baduhaye kugeni ko ndabona abantu bafite ibyishimo Imana ibahe umugisha rero na mbere dushimiye umuryango wacu babyishe twifatikanije kugira ngo tube muri ibi birori abakoze bose uhereye ku bagabo n'abagore n'abana ko ndabona n'abapasiteri hariya barahari Imana yo mu ijuru ibahe umugisha mufatanye bwanyu mwakoze neza Mani wa mugisha, mani wa gire neza. Amen. Kibirushi ni hindi miryango, ni miryango iri hano,
yobayaje ku ruhande rw'abanyabyinshi cyane ku ruhande rw'abasinzira bashoboye kuza kubana natwe hano muri bino birori namwe turabashimiye mbese Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza amen ikindi dushimiye itorero rya Vision duhereye umushumba maze kudukorera imihango Bishop Karegeya hamwe na mugenzi wiwe gahunda hamwe n'abakristu bose ba Vision namwe turabashimiye kudushyigikira kudukorera umuhango w'Imana yari wacu ariko twari tugusangiye n'itorero kuba namwe mwabidukoreye neza namwe turabashimiye itorero rya Vision Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza amen ahasigaye itangazo dufite tugiye gusohoka hano turuhuka abana baje kwifatisha amafoto gahunda zihari ni ukuvuga ngo saa munani n'iminota mirongo itanu tube tugeze aha ngaha twese kugira ngo dukomeze ibirori byacu bya nyuma tuze kubisoza neza kandi abajyanye aba bantu kuja kwifotoza mutubangukire ibintu mubikore neza nabonye ubukwe bwagiye bugendera kuri gahunda nabonye nta masaha twatakaje rero namwe mushyiremo imbaraga kugira ngo ibirori byacu bikabye kuryoha bigende neza igihe muza mubahesha amasaha Imana ibahe umugisha Imana ibagire neza ndagira ngo basinze tubatwekabigeza hano hanze tuzongere tugaruke mu birori byacu tubikomeze murakoze cyane abageni rero ntibatambuke ibyo abageni basisemo akaririmbo abageni basohoke kandi ndagira ngo turabahe izi birori byacu reka duhaguruke twese